twongere dushimire Imana kubw'amahirwe duhaye kuboneka imbere yayo. Izina ry'Imana yacu rihimbazwe. Twicishe bugufi dusenge Imana. Data wa twese uri mu ijuru, muremyi w'ijuru n'isi, soko y'ibyiza, tuje imbere yawe muri iki gitondo duciye bugufi, tuzanywe no kugushimira kuko ibyiza byose utugirira ubitanga ku buntu, kandi ikiruta byose watanze umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho. Uko kwizera niko kutuzinduye muri iki gitondo ngo duhamye ko uri umubyeyi wacu, ukaba umuremyi wacu, natwe ibyiringiro byacu byose biri kuri wowe. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Wadusezeraniye umwuka wera, tuzanywe imbere yawe muri iki gitondo no kugusaba umwuka wera. Ariko ntabwo uzasukira umwuka wera inkozi z'ibibi, niyo mpamvu duciye bugufi ngo ikidakwiriye cyose kiri mu mitima yacu gikurwemo, maze mwuka w'Imana ahabwe intebe, ibitekerezo byacu biyungururwe nawe, maze ibyo azumva akuye mu ijuru abishyire mu bwenge bwacu, maze tumenye ibyenda kuba nk'uko wasezeranye, kandi biduheshe ibyiringiro byo kuzabana nawe mu bwami bwawe. Mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana yacu ishimwe ko yaduhaye umwuka wayo. Nta gushidikanya nk'uko uyu munsi tugeze ku cyigisho cya gatatu kivuga ngo nimwakire mwuka wera. Mu byigisho bibiri byabanje twabonye neza yuko abantu bose bakeneye umwuka wera. Abatizera bakeneye umwuka wera kugira ngo baheshe kwizera. Abizera bakeneye umwuka wera kugira ngo bakomere mu byo bizeye. Ihuriro ry'abizera ryo rigize itorero ry'Imana rikeneye umwuka wera kugira ngo rikore umurimo uheruka. Twese dukeneye umwuka wera, kandi iminsi turi kwinjiramo ni iminsi igomba gutera urujijo cyane, ku buryo umuntu udafite umwuka wera ntabwo ashobora kuzasoza amateka ye neza kuri iyi si. Imana rero yasezeranye umwuka wayo nk'uko tugiye kubibona, kandi tuzakora ibyigisho icumi tuvuga umwuka wera. Dukeneye umwuka wera cyane kurenza ibindi byose. Nta kibwiriza umubwiriza yabwiriza ngo kigire akamaro kidaherekejwe n'umwuka wera. Nta kibwiriza cyategurwa ngo cyumvikane mu matwi y'abantu ngo gitume hari n'umwe wihana igihe cyose kitateguranywe umwuka wera. Muri iki gitondo rero ndagusabira wowe uduteze amatwi ngo wumve neza icyo ibi byigisho bigamije. No kugira ngo twese imitima yacu yitegure gusanganira Umwami. Tugiye guhera ku magambo aboneka mu gitabo cyitwa Umurimo w'ivugabutumwa. Mu gitabo cyitwa Umurimo w'ivugabutumwa kuri paji ya 279 ku cyigisho kivuga umwuka wera. Muri Yohana igice cya 16, umurongo wa 13 na 18 haranditse ngo, uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose. Ubwo azaza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Nk'uko twari tumaze kubivuga, ikibwiriza cy'ijambo ry'Imana ntabwo cyagira umusaruro mwinshi hatariho kuboneka k'ubufasha bw'umwuka wera, kuko umwuka ari we mwigisha rukumbi w'ukuri kw'Imana. Bityo ukuri gushobora kuba mu mutima nama kandi kugahindura imibereho mu gihe gusa gufashijwe n'umwuka wera. Umugabo urashobora kuba ashoboye gusobanura inyandiko z'ijambo ry'Imana, ashobora kuba yarimenyereje amategeko yose ndetse n'amasezerano yayo yose, ariko azabiga ukuri ubuzira umusaruro niba imbuto idaherekejwe n'urume rwo mu ijuru. Ari nta bubasha bw'umwuka w'Imana, nta nyigisho n'imwe, nta kingirakamaro
kuko cyaba gikomeye kose ntigishobora kugira umuntu igikoresho cy'umucyo. Umwuka wera wamanukiye intumwa zisenga mbere yuko hagira igitabo na kimwe cy'isezerano rishya cyandikwa, kandi mbere yuko hagira ikibwirizwa na kimwe kibwirizwa uhereye igihe kizamurwa. Uyu mwuka wera ni wo dukeneye natwe uyu munsi. Dore ubuhamya abanzi b'ubutumwa bwiza bahamyaga mu Byakozwe mu gice cya 5:28 haranditse ngo, none dore mwujuje Yerusalemu ibyo mwigisha. Abadakunda ubutumwa bwiza, abatari bafite mwuka wera, babonye Yerusalemu huzuye ubutumwa bwiza, batangira gutonganya intumwa no kuzituka ko zujuje ibyo zigisha Yerusalemu, nyamara ntibakamenye neza yuko ari mwuka wera wujuje amagambo y'Imana i Yerusalemu. Kristo rero yasezeranye impano y'umwuka wera ku itorero rye, kandi iryo sezerano ni iryacu nk'uko ryari iry'abigishwa ba mbere. Ariko kimwe n'andi masezerano risohora hari ibyubahirijwe runaka. Abantu benshi bavuga ibyo kwizera kandi bagasaba amasezerano y'umwami bavuga kuri Kristo ndetse n'umwuka wera, ariko ntihagire inyungu n'imwe bahabwa bitewe n'uko batarekera imitima yabo mu kuyoborwa ndetse no kugenzurwa n'imbaraga y'Imana. Ntidushobora gukoresha umwuka wera, ahubwo umwuka wera ni ushobora kudukoresha. Kubw'umwuka wayo, Imana ikora mu bwoko bwayo, kuko Imana ari yo idutera gukunda no gukora ibyo yishimira, nk'uko biri mu Bafilipi igice cya 2:13. Ariko abakristo benshi ntabwo biteguye kureka ngo bayoborwe, bashaka kwiyobora bo ubwabo. Ni kubw'iyo mpamvu badahabwa impano y'ijuru, abicisha bugufi bonyine bagategereza ku Mana inama n'ubuntu bazahabwa umwuka wera. Uwo mugisha wasezeranijwe iyo usabanywe kwizera uzana n'iyindi ukurikiye, uhabwa umutima wose hakurikije urugero witeguye kuwakira hakurikijwe ubutunzi bw'ubuntu bwa Kristo. Guhabwa umwuka wera ni uguhabwa ubugingo bwa Kristo. Abigishijwe n'Imana bonyine, abo umwuka akoreramo kandi mu mibereho yabo agaragaramo, abo ngabo nibo bashobora kuba abahagarariye Kristo nyakuri muri iki gihe turimo. Dukeneye umwuka wera cyane, kugeza ubwo ntabona ijambo nakoresha kugira ngo ryumvikane mu matwi y'abantu. Muri iki cyigisho rero tugiye kwiga, tugiye kureba umwuka wera mu buryo bwuzuye. Nubwo tuzakomeza kwiga ibyigisho nk'ibi, ariko uyu munsi mu cyigisho cya 3 kivuga ngo nimwakire umwuka wera, turibanda cyane ku kureba umwuka wera mu buryo bwuzuye. Pawulo yandikiye Abefeso mu gice cya 2:3-4 arabandikira ngo, Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe, kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru, nk'uko yadutoranije muri we isi itararemwa kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yawe. Muri iri somo tubona yuko Imana yaduhereye imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru iyiduhereye muri Kristo Yesu. Ntabwo turi buze gufata umwanya munini ngo twige ijambo rivuga ngo muri Kristo, kubera yuko twakoze icyigisho kivuga ngo namwe mube mukiranutse nk'uko so wo mu ijuru akiranuka. Dukora n'ikindi cyigisho kivuga ngo Kristo muri twe ibyiringiro by'ubwiza. Rero umuntu ushaka gusobanukirwa n'ijambo rivuga ngo muri Kristo, uduteze amatwi arebe muri mu byigisho twakoze, arebe muri video, arebe icyigisho kivuga ngo Kristo muri twe ibyiringiro by'ubwiza. Ariko kugira ngo acyumve neza, azabanza arebe icyigisho kivuga ngo namwe mube mukiranutse nk'uko so wo mu ijuru akiranuka. Rero Pawulo yandikira Abefeso arabwira ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe, kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru, nk'uko yadutoranirije muri we isi itararemwa kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo. Ni gute twahinduka abera batariho umugayo imbere yayo, kandi handitswe ngo twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana, kandi ibyanditswe bigakomeza ngo ntawe ukiranuka n'umwe.
niba nta ukiranuka n'umwe, niba handitswe ngo twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana, iyi migisha yose yo mu ijuru ituma duhinduka abera batariho umugayo twayigeraho dute? Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 21 kugera 22 aranditswe ngo, namwe abari batandukanijwe n'Imana kera mukaba mwari abanzi bayo mu mitima yanyu no kubw'imirimo mibi, none yiyungishije namwe urupfu rw'umubiri we ngo abashyire imbere yayo muri abera n'abaziranenge mutagawa. Inyandiko za Pawulo ziratangaje cyane. Ahubwo umuntu ashobora gufata uruhande rumwe agatekereza ko gahagaze mu ruhande rw'ukuri, nyamara hari urundi ruhande rugomba gusobanura uruhande rwa mbere rwavuzwe. Icya mbere, tubonye yuko twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Tubona yuko nta ukiranuka n'umwe, twese turi abanduye. None imigisha yo mu ijuru yatugeraho gute kandi turi abanduye twuzuye ibizima? Ariko Pawulo arakomeza ati, namwe abari batandukanijwe n'Imana kera mukaba mwari abanzi bayo mu mitima yanyu no kubw'imirimo mibi, none yiyungishije namwe urupfu rw'umubiri we ngo abashyire imbere yayo muri abera n'abaziranenge mutagawa. Hari amagambo Pawulo yagiye avuga areba umuntu wese utari wabyarwa ubwa kabiri. Iyo umuntu amaze kubyarwa ubwa kabiri nk'uko twabibonye kandi tuzakomeza kubibona, uwo muntu aba avuye mu rupfu yinjiye mu bugingo. Uwo muntu ntabwo aba agicirwaho iteka. Abavuye muri Adamu wa mbere yinjiye muri Adamu wa kabiri ari we Kristo. Abavuye muri kamere yinjiye mu bugingo. Uwo muntu rero ahabwa imigisha yose yo mu ijuru, kandi iyo migisha yo mu ijuru haranditswe imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru. Kandi twabonye yuko duhabwa mwuka wera buri munsi, uko urugero rwo kumwakira rungana muri twembi, kugera ubwo tuzakura tukagera ku rugero rw'igihagararo cya Kristo. Si ku bwacu rero, ahubwo ni ku bwe byatumye Imana yitanga. Si ku bwacu ahubwo ni ku bwa Kristo byatumye Imana yitanga ubwayo kugira ngo duhinduke abaziranenge mu maso yayo. Uwo rero afite imbaraga n'ububasha bwo kubikora. Uwo ni we ufite ububasha bwo kuduhagarika tudafite ikizinga cyangwa umuntu anyari mu maso y'Imana. Yuda umurongo wa 22:25 aranditswe, nuko ibasha kubarinda ngo mudasitara no kubahagarika imbere y'ubwiza bwayo mudafite inenge, ahubwo mwishimira ihebuje ariyo Mana imwe yonyine n'umukiza wacu wadukirishije Yesu Kristo umwami wacu. Icyubahiro n'ubushobozi no kuganza n'ubutware bibi byayo uhereye kera kose ukageza na none n'iteka ryose. Amen. Imana ifite ububasha bwo kuturinda ngo tudasita no kuduhagarika imbere y'ubwiza bwayo tudafite inenge, ahubwo twishimye bihebuje. Niyo mpamvu mu butumwa bwatoranijwe umuzingo wa 3 page 366, ayo magambo kandi yanditswe muri manuskiri 161, yanditswe mu cya 1897 haranditswe, umuntu udafite kwizera ko Kristo afite ububasha bwamurindira kudakora icyaha, uwo muntu nta kwizera afite kuzatuma yinjira mu bwami bw'Imana. Kubera ko Imana ifite ububasha bwo kuturinda ngo tudasita no kuduhagarika imbere y'ubwiza bwayo tudafite inenge, ahubwo twishimye bihebuje. Ibyo izabigenza gute? Twakoze seri y'ibyigisho bivuga ubuturo bwera, uburyo Imana ifata umunyabyaha ikamukura mu byaha bye akaba ari iwabo mu mubiri. Nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, Pawulo yanditse ngo iyo turi iwacu mu mubiri tuba turi kure y'ubwami bw'Imana. Umuntu akava iwabo mu ngando mu mubiri, ijambo ry'Imana rikamuyobora inzira yo mu buturo bwera rikamugeza ku rugero rwo kweza. Aho ngaho rero nibasha kuturinda ngo tudasita no kuduhagarika imbere y'ubwiza bwayo tudafite inenge, ahubwo twishimye bihebuje nk'uko Yuda yabyanditse. Tugomba rero kumugirira icyizere ko afite ubushobozi bwo kubikora kandi ko azabidukorera mu buryo bwuzuye nitumureka agakorera muri twebwe mu buryo bw'umwuka wera.
tugera kwifashisha umubare karindwi nk'umubare uvuga icyuzuye. Twabonye ijambo rivuga imyuka irindwi, tugiye gukomeza muri uwo murongo. Ijambo rero imyuka irindwi ni ijambo rikoreshwa ahantu hatandukanye muri Bibiliya rishaka kuvuga mwuka wera mu buryo bwuzuye. Ni uburyo bugaragaza umuntu wuzuye umwuka wera. Ni uburyo bugaragaza umuntu wuzuye umwuka wera. Uko ni ko igihe batoranyaga abadiyakoni ba mbere bakoresheje ijambo abantu buzuye mwuka wera. Ibyakozwe ni igice cya gatandatu umurongo wa gatatu. Mu gihe itorero ryari ritangiye gukura mu gihe cy'intumwa, batekereje ko ari byiza yuko batoranya abadiyakoni ba mbere, ariko bashyiraho ikintu kigomba kureberwaho. Ibyakozwe ni igice cya gatandatu umurongo wa gatatu waranditswe. Nuko bene data, mutoranye muri mwe abantu barindwi bashimwa, bavuze umubare karindwi, abantu barindwi bashimwa buzuye umwuka wera n'ubwenge, tubashyire kuri uwo murimo. Ntabwo ari ibintu byapfuye kwandikwa gutyo gusa. Mutoranye abantu barindwi buzuye umwuka wera n'ubwenge, tubashyire kuri uwo murimo. Rero nayo mbabwire ko umuntu w'Imana akwiye kuzura umwuka wera. Namwe baduteze amatwi n'abazadutega amatwi, nimwuzure mwuka wera. Iyi myuka irindwi y'Imana twayimenye turebeye mu mibereho y'umwigisha wacu mukuru, nk'uko yari yaravuzwe mu kanwa k'umuhanuzi Yesaya. Yesaya igice cya 11 umurongo wa mbere kugira uwa kabiri. Kugira ngo turebe umuntu wabayeho mu isi afite imyuka irindwi y'Imana, cyangwa se mu yandi magambo afite umwuka wera mu buryo bwuzuye. Uwo twahawe w'icyitegererezo nta wundi, uwo ni Kristo. Niyo mpamvu tugiye kureba igihe Yesaya yahanuraga Kristo muri Yesaya igice cya 11 umurongo wa mbere kugira uwa kabiri haranditswe. Mu gitsina cya Yesayi hazakomoka agashami, mu mizi ye hazumbura ishami ryera imbuto. Iryo shami rigomba kwera imbuto. Rigomba kwera izihe mbuto? Rigomba kwera imbuto z'umwuka. Nk'uko twabibonye mu cyigisho cyashize, twabonye yuko kugira ngo imbuto zere zigomba kuba ziri ku ishami. Ishami kandi naryo rigomba kuba riri ku muzabibu, kandi uwo muzabibu ni Kristo. Uwo muzabibu kandi ugomba kuvoma, uba ugomba kuba ufite imizi. Iyo mizi igomba kuvoma hehe? Igomba kuvoma ibigomba kuzamuka bigatunga urubuto. Niba ari imbuto z'umwuka rero, ubwo n'igiti ni umwuka, n'imizi ni umwuka. Niyo mpamvu umwuka wera ntugomba kugaburira igihimba, ukagaburira amashami, noneho amashami akera imbuto. Niyo mpamvu rero mu gitsina cya Yesayi hazakomoka agashami, mu mizi ye hazumbura ishami ryera imbuto. Umwuka w'Uwiteka azaba kuri we. Umwuka w'ubwenge n'uw'ubuhanga. Umwuka wo kujya inama n'uw'imbaraga. Umwuka wo kumenya Uwiteka n'uwo kumwubaha. Iyi myuka irindwi rero tugiye kureba uko yagiye ikurikirana. Icya mbere, umwuka w'Uwiteka azaba kuri we. Kuva icyo cya 34 umurongo wa 5 kugera wa 7 haranditse ngo, Uwiteka amanukira muri cya gicu ahagarara nayo nawe, yivuga mu izina ko ari Uwiteka. Iki ni igihe Mose yabwiraga Uwiteka ngo, nyereka ubwiza bwawe burabagirana. Maze Uwiteka abwira Mose ati, ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye imbere yawe, nivugira imbere yawe izina ryanjye yuko ndi Uwiteka. Uwiteka icyo yakoze ni uko yanyujije kugira neza kwe imbere ya Mose. Uko kugira neza rero tugiye kumva icyo kwakoze, ndetse n'ijwi ryumvikanye ari ryo risobanura umwuka w'Uwiteka. Kuva 34 umurongo wa 5 kugera wa 7 haranditse, Uwiteka amanukira muri cya gicu ahagarara nayo nawe, ahagararanye nande? Na Mose. Yivuga mu izina ko ari Uwiteka. Uwiteka anyura imbere ye arivuga ati, Uwiteka, Uwiteka, Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi, igumanira abantu imbabazi ikageza ku buzukuruza babo b'ibihe igihumbi, ibabarira gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha. Ariko mutega amatwi, nitsindishiriza na hato abo gutsindwa, ihora abana gukiranirwa kwa base, ikageza ku buzukuru n'abuzukuruza n'ubuvi. Nguwo umwuka w'Uwiteka. Igihe Uwiteka yiyerekaga Mose, yaramubwiye ati, jyewe ndi Uwiteka Imana y'ibambe n'imbabazi, ninda kurakara, mfite kugira neza kwinshi,
mbabarira ibicumuro uko byaba bingana kose, mbabarira ibyaha uko byaba bingana kose, ngumanira abantu imbabazi kugeza ku buzukuruza bibiri igihumbi, mfitiye umurava abantu ku buryo abanshaka bose bazambona, ariko abansuzugura bazasuzugura. Sinshobora gutsindishiriza na hato uwo gutsinda. Umuntu usuzugura amategeko yanjye ntazinjira mu bwami bw'Imana. Uwo mwuka rero witwa umwuka w'Uwiteka. Gusobanukirwa neza yuko urukundo rw'Imana, imbabazi zayo zidatandukanywa n'amategeko yayo, ibyo twabimenyeshwa n'umwuka w'Uwiteka wonyine. Umwuka wa kabiri ni umwuka w'ubwenge. Umwuka wa gatatu ni umwuka w'ubuhanga. Umwuka wa kane ni umwuka wo kujya inama. Umwuka wa gatanu ni umwuka w'imbaraga. Umwuka wa gatandatu ni umwuka wo kumenya. Umwuka wa karindwi ni uwo kubaha Uwiteka. Impano z'umwuka rero zibereho kugaragaza inzira n'urukundo n'imico y'Imana, uburyo ikora uko ishaka, kandi mu buryo bwo gufasha itorero ryayo hano ku isi. Ubwa mbere rw'Abakorinto igice cya 12 umurongo wa mbere kugera wa 11 haranditswe: bene data, ibyerekeye impano z'umwuka sinshaka ko mutabimenya. Muzi yuko mukiri abapagani mwayobywaga mukajya ku bigirwamana bitabasha kuvuga uko mwabijyanwagamo kose. Nicyo gituma mbamenyesha yuko ari nta muntu ubwirijwe n'umwuka w'Imana uvuga ati Yesu ni ikivume, kandi nta muntu ubasha kuvuga ati Yesu ni umwami atabibwirijwe n'umwuka wera. Icyakora hari impano z'uburyo bwinshi, ariko umwuka ni umwe, kandi hari uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana, ariko umwami ni umwe. Hariho n'uburyo bwinshi bwo gukora, ariko Imana ikorera byose muri bose ni imwe. Umuntu wese agahabwa ikimwerekanaho umwuka kugira ngo bose bafashwe. Umwe aheshwa ijambo ry'ubwenge n'umwuka, undi agaheshwa n'uwo mwuka ijambo ryo kumenya, undi agaheshwa n'uwo mwuka kwizera, undi agaheshwa n'uwo mwuka impano yo gukiza indwara, undi agahabwa gukora ibitangaza, undi agahabwa guhanura, undi agahabwa kurobanura imyuka, undi agahabwa kuvuga indimi nyinshi, undi agahabwa gusobanura indimi. Ariko ibyo byose uwo mwuka umwe ni ubikorera muri bo, agabira umuntu wese uko ashaka. Iyo umuntu yemeye kwemezwa n'umwuka, uko kwemezwa gukorwa mu buryo bukurikira. Icya mbere, iyo yihannye akizera arabatizwa. Iyo umuntu yihannye akizera arabatizwa. Mariko igice cya mbere umurongo wa 14 na 15 haranditswe: nuko bamaze kubohesha Yohana, Yesu ajya i Galilaya avuga ubutumwa bwiza ati igihe kirasohoye, ubwami bw'Imana buri hafi, nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Mariko 15 umurongo wa 15 16 arababwira: mujye mu bihugu byose mwigishe abaremwe bose ubutumwa bwiza. Uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. Uyu muntu rero wihanishijwe n'uko yumvise ubutumwa bwiza, agira impinduka ikomeye mu mibereho ye, umwuka wera araza agatura muri we. Ibyakozwe mu gice cya 2 umurongo wa 37 kugera 39 haranditswe: abo bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati, bagabo bene data, mbese tugire dute? Ikintu kiranga yuko ubutumwa bwiza bwakoze umurimo wabo ni uko umuntu wese wabwumvise atangira kwibaza ngo mbese ngire nte kugira ngo ndagwe ubwami bw'Imana. Petero arabasubiza ati nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwa impano y'umwuka wera, kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'umwami Imana yacu. Isezerano rero umuntu wese umaze kwihana akababarirwa ibyaha, isezerano ni uko ahabwa umwuka wera, kandi iryo ni isezerano ryacu n'iry'abana bacu n'iry'abari kure bose. Umuntu wese uzahamagarwa n'umwami Imana yacu wese agomba guhabwa umwuka wera. Ibi rero nibyo Bibiliya yita kubyarwa ubwa kabiri, niko guhinduka mushya.
umaze kwemezwa icyaha ukumva uburemere bwacyo ukamenya ko aho utuye ari mu byaha uku kwitwa kubyarwa ubwa kabiri kuko uba uvuye mu rupfu ugiye mu bugingo. Urwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya gatatu umurongo wa gatanu yaranditsemo iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa ariko kubyarwa ubwa kabiri ikadukirisha no guhindurwa bashya n'umwuka wera. Urwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero igice cya mirongo makumyabiri na gatatu haranditswe kuko mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho. Uko guturwamo n'umwuka wera rero ni kimwe no kwakira imibereho ya Kristo. Abaroma igice cya munani umurongo wa kabiri haranditswe kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu byambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Abaroma umunani umurongo wa cumi niba Kristo aba muri mwe nubwo umubiri uba upfuye uzize ibyaha umwuka uba ari muzima kubwo gukiranuka. Ibyo rero nibyo bihindura imibereho y'umuntu akava muri kamere ikomoka kuri Adamu akinjira muri Kristo ari nabyo bimuhesha ubwami bw'Imana. Abaroma igice cya munani umurongo wa cyenda haranditswe ariko mwebwe ntimukiri aba kamere ahubwo muri ab'umwuka niba umwuka w'Imana aba muri mwe. Ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo ntabwo aba ari uwe. Umuntu w'Imana rero Imana yadusezeraniye umwuka wayo kandi uwo mwuka azatuyobora mu kuri kose. Uyu munsi niba wazindutse uje imbere y'Imana ushaka kumva ubutumwa bwiza ntabwo ari we wabyihesheje wabiheshejwe na mwuka w'Imana. Gushidikanya rero bizatuma Imana idakora ibintu bikomeye mu mibereho yacu. Ntabwo tugomba gushidikanya gukora kwa mwuka wera. Nta nubwo tugomba gushidikanya yuko Imana iduha umwuka wayo buri munsi kuko guhinduka umuntu akaba mushya uwibaga akareka kwiba uwasambanaga akareka gusambana uwabeshyaga buri munsi akabireka uwicaga isabato y'umunsi wa karindwi akaba atakiyica. Umuntu wahindutse mushya ntabwo yabyihesheje kuko si imbaraga z'umuntu zibikora ahubwo ni umwuka w'Imana uri muri twe. Kubw'ibyo rero dushobora kuvuga ko umurimo w'umwuka wera mu mibereho y'umuntu utarizera uturuka hanze ujya imbere muri we naho umurimo w'umwuka wera ku muntu wamaze kwizera uturuka muri we imbere ujya inyuma aribyo byitwa kubyara imbuto z'umwuka. Kuko urubuto rukomoka imbere ruzamuka rwerekeza inyuma. Ntabwo urubuto ari ikintu kiza ngo giterwe ku ishami inyuma oya ahubwo kubera gukura kw'igiti kugera igihe runaka cya giti kikabyara imbuto. Rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya gatandatu umurongo wa cumi n'icyenda haranditse mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe uwo mufite wavuye ku Mana kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Iyo tugeze kuri uru rugero tuba turi insengero z'umwuka wera uri muri twembi atari umwuka wera uri inyuma turebera ahandi ahubwo ni umwuka wera uri muri twembi kubwo kwizera. Uku niko guhinduka mushya iyi niyo mibereho mishya ivugwa n'ijambo ry'Imana. Umwizera n'utizera rero bombi bagira mu mitima yabo kwemezwa ukuri n'umwuka ariko utizera ntabwo aba atuwemo n'umwuka wera nicyo gituma kwemezwa n'umwuka bimuzamo biturutse hanze. Nyamara umuntu wizera aba afite umwuka wera umubamo. Niyo mpamvu Pawulo yandikiye Abakorinto mu rwa mbere rw'Abakorinto igice cya gatatu umurongo wa cumi na gatandatu arabwira ngo nimuzi yuko muri urusengero rw'Imana kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe. Tugiye kureba mu gitabo cyitwa Ubutumwa ku Basore kuri paji ya mirongo itandatu n'imwe na mirongo itandatu na kabiri kugira ngo dusobanukirwe n'uko guhinduka gukozwe n'umwuka wera kuba kumeze gute mu mutima w'umuntu. Ubutumwa ku Basore paji ya mirongo itandatu n'imwe ku cyigisho kivuga ngo guhinduka nyakuri haranditswe ngo nzabaha n'umutima mushya mbashyiremo umwuka mushya nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye mbashyiremo umutima woroshye
kandi nzabashyiramo umwuka wanjye, ntume mugereka yanjye, mugakomeza n'amategeko yanjye mukayasohoza. Ayo magambo aboneka muri Ezekiyeli igice cya 36:26-27. Abantu benshi babwira abandi ko bakeneye umutima mushya, nabo ubwabo ntibazi icyo ayo magambo asobanuye. Abasore by'umwihariko bibeshya kuri aya magambo ngo umutima mushya, ntabwo bazi icyo aya magambo asobanuye. Usanga bategereje impinduka idasanzwe yaba mu marangamutima yabo. Ibyo ni byo bita guhinduka. Abantu barindiye amarangamutima azaza ngo bavuge ngo bahawe umwuka wera kubera ibyiyumviro bari kwiyumvamo. Ibyo bakabyita guhinduka. Kubera iri kosa, abantu ibihumbi byinshi bagenda bagwaguza bagana mu irimbukiro, ntibasobanukirwe iyi mvugo ngo ugomba kuvuka ubwa kabiri. Satani rero atera abantu benshi gutekereza ko bitewe n'uko bumvise batwawe n'amarangamutima ubwo bahindutse. Nyamara imibereho yabo ntihinduka. Usanga ibikorwa byabo bimeze nk'uko byari biri mbere. Nta mbuto nziza zigaragara mu mibereho yabo. Basenga kenshi kandi bakamara igihe kirekire, ndetse bahora bavuga ku marangamutima bigeze kugira mu gihe runaka, nyamara ntibabaho imibereho mishya. Abo bantu rero barashutswe. Ibyo bazi n'imibereho yabo ntibyimbika ngo birenge amarangamutima. Bubaka ku musenyi, kandi igihe imiyaga ikaze izahuha, inzu yabo izatemba. Abantu benshi bimeze amajyo bararindagirira mu mwijima, bashakisha ibyiyumviro n'amarangamutima abandi bavuga ko bigeze kugira mu mibereho yabo. Birengagiza ko uwizera Kristo agomba gusohoza agakiza katinye kandi ahinda umushyitsi. Hari icyo umunyabyaha uhamwa n'icyaha agomba gukora. Agomba kwihana kandi akagaragaza ukwizera nyakuri. Igihe Yesu avuga iby'umutima mushya cyangwa kubyarwa ubwa kabiri, aba avuga intekerezo nshya, ubuzima ndetse n'impagarike bishya. Guhinduka umutima ni ugukura urukundo ku by'isi maze rukomatanywa na Kristo. Kugira umutima mushya ni ukugira intekerezo nshya, imigambi mishya n'impamvu nshya zitera umuntu kugira icyo akora. Ni ikihe kimenyetso kigaragaza umutima mushya? Ni imibereho yahindutse. Habaho gupfa kunarijye n'ubwibone buri munsi. Guhinduka mushya, ikiranga yuko umuntu yahindutse mushya, ikiranga yuko umuntu yakiriye umwuka wera mu mutima we, nuko agomba gupfa kunarijye buri munsi. Ntabwo ari igikorwa kiba umunsi umwe ngo none uyu munsi wahe umuntu wahindutse ejo ahinduke akora ibinyuranye n'ibyo yakoraga. Kugira ngo iyo ngingo yumvikane neza, ikiranga yuko umuntu yahindutse nuko guhinduka kujyana nuko uko bukeye nuko bwije umuntu agenda aba mushya muri Kristo. Hari ukwiye kwiga buri munsi, kandi uko kuri iyo tukumenye tugomba kukugenderamo. Niyo mpamvu Yesu yabwiye abigishwa be ngo namwe mube mukiranutse nkuko so mu ijuru akiranutse. Nicyo gituma umuntu w'Imana ibyo umwuka mwemeza ntabwo ajya impaka, kuko umwuka w'Imana atuye muri we. Iyo amenye ko ikintu ari kibi biramubabaza ntagishakire urwitwazo ahubwo akihana. Naho umwuka wera adatuyemo ajya impaka, akababazwa n'uko bamuvuzeho ibibi kuko barwana n'ukuri kumwinjiramo. Ndagira ngo iki kintu tucyumve neza. Buriya nubona uvuze ukuri wari ukuntu abantu barakurwanyije. Abantu baba barimo barwana n'umutima kugira ngo kwa kuri kutinjiramo. Ariko umuntu wakiriye mwuka wera mu bugingo bwe, iyo yimenyeho ikibi ntabwo arwana, ahubwo anezezwa n'uko yimenyeho ikibi. Muzumva intambara zijya zibaho. Umuntu akavuga kanaka ntabwo wari ukwiye kuvuga ibyaha bye. Runaka ni umuyobozi, nta muntu uvuga ibyaha by'abayobozi. Ariko reka mbabwire, n'uwo muyobozi akeneye ubugingo buhoraho. Mbese natamenya icyaha cye ngo yihane, kuko icyaha atazakinjirana mu bwami bw'Imana bizagenda bite? Igihe dufata ibyemezo tujye dutekereza ku bantu b'Imana babayeho mu gihe cya kera. Mbese Eliya yari bubona ibyaha bya Ahabu akamwihorera? Mbese Natani yari gutumwa n'Imana kubwira Dawidi ibyaha bye akavuga ati Dawidi ni umuntu ukomeye reka mwihorere? Mbese Yohana Umubatiza yari kubona ibyaha bya Herode akicecekera? Kuki Pawulo yavuze ibya Dema na ba Demetiri? Nuko umuntu w'Imana ntabwo agomba gutwikira icyaha. Kubera iki?
kubera yuko kubera umwuka w'Imana umurimo ntashobora kumukundira guceceka. Rero igihe abantu bahanganye n'umuntu wavuze iby'ukuri bajye babanza batekereze ko ibyo bintu ntabwo ari we wabyihagurukije muri we, ahubwo ni umwuka w'Imana wabikoze. Rero igihe umwuka w'Imana yakoze umurimo, abantu benshi bazahaguruka barwanya umwuka w'Imana, bamurwanyiriza mu muntu runaka, ariko umuntu ni igikoresho gusa. Niba umuntu ari igikoresho cy'Imana, icyo wakora ni iki? Niba ijambo ry'Imana ribuze icyaha kandi koko ugasanga icyo cyaha uragifite, wikwirirwa urwana n'umwuka wera, ahubwo ihana. Kuko umwuka wera akorera mu bantu b'Imana. Icyo gituma rero umuntu w'Imana, ibyo umwuka wera amwemeza ntabwo ajya impaka, kuko umwuka w'Imana atuye muri we. Iyo amenye ko ikintu ari kibi biramubabaza ntagishakire urwitwazo ahubwo akihana. Nawe uwo umwuka wera adatuyemo ajya impaka, akababazwa n'uko bamuvuzeho ibibi, kuko abarwana n'ukuri kumwinjiramo. Uwo muntu aba ameze nk'umuntu uri kurohama. Iyo umuntu arohama aba arwana n'amazi ngo atinjira mu bihaha. Ariko umwuka, umuntu wamenyereye umwuka wera kubana n'umwuka wera, uko umwuka umwinjiramo niko asohora ibibi bimurimo, maze agakomeza kwinjiza umwuka mwiza. Dufate urugero. Iyo umuntu asanzwe amenyereye guhumeka neza, ibihaha bye bigenda byaguka buri munsi. Uwo muntu uko agenda ahumeka niko agenda yakira umwuka mwinshi. Ariko dufate urugero nk'umuntu udakora siporo. Iyo umuntu adakora siporo, iyo ateye agatambwe gatoya kihuta ahita ahumagira, kuko ibihaha bye bikenera kwakira umwuka mwinshi atarasanzwe amenyereye kwakira. Rero nagira ngo mbabwire bantu b'Imana, muduteze amatwi muri iki gitondo, twimenyereze gukorana n'umwuka w'Imana. Twemere neza yuko umwuka wera ntabwo aza ashyekenga abantu ngo ababwire ngo ibyo mukora ni byiza. Oya, ubwo azaza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha n'iby'amateka, kubera ko umutware w'ab'isi aciriweho iteka. Iryo rero niryo tandukaniro rikomeye Yesu yabwiye Nikodemu yeruye, ko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Igihe cyose umuntu azaza Imana abazimiye, nubwo yakwemera ibyo umwuka wera mwemeza cyangwa akaba ari mu itorero, Abaroma 8:9, ariko mwebwe rero ntimuri aba kamere, ahubwo muri ab'umwuka niba umwuka w'Imana aba murimo. Ni ryari tuzaba abantu b'umwuka? Igihe umwuka w'Imana azaba atuye muri. Ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo ntaba ari uwo. Ariko kubyara ubwa kabiri bisobanura guhinduka mushya, ukaba muzima uvuye mu rupfu rw'ibyaha winjiye mu bugingo bushya, ubugingo bw'umwuka wera. Uku kubyara ubwa kabiri biza mu bugingo bwacu binyuze mu kwizera. Byakozwe n'umwitse cya kabiri 3:38 haranditswe, Petero arabasubiza ati, nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwa impano y'umwuka wera. Uko niko guhinduka nyakuri. Iyo niyo mibereho itangira ubukristo nyabwo. Ahandi hose umuntu yaba yaranyuze si inzira yemewe n'Imana, kandi kizakubwira uwanyuze inzira y'ubusamu wese. Guhinduka k'umutima ntibiri muri we. Bene uwo muntu yamenyeshejwe icyaha ararwana, aho kwemera kumva icy'Imana. Ushobora kuba ahantu umenyeranye n'ibibwirizwa. Ushobora kuvukira mu muryango witonda kandi wubaha Imana. Ibyo ni byiza, byagufasha kuba utakora ibyaha bikomeye byo kwihandagaza. Ariko uko guhinduka kuvugwa na Bibiliya, kureba umuntu wese hatitawe ku mibereho ye, hatitawe ku bumenyi bw'amashuri afite, hatitawe ku cyubahiro afite, hatitawe ku muryango avukamo cyangwa ibindi. Buri muntu wese, umuntu wese wavutse ku mugabo n'umugore akeneye kubyara ubwa kabiri, kuko uku guhinduka k'umutima gukeneye buri wese. Guhinduka rero ariko kubyara ubwa kabiri nibyo byitwa kubyarwa na mwuka wera, ariko kuvuka bundi bushya. Icyo ni cyo gikorwa gihindura imibereho yacu. Imibereho y'umuntu utizera agahinduka uwizera. Iki ni cyo gikorwa gitsindishiriza umuntu ku giti. Umuntu wese, umuntu ashobora kuba mu itsinda
umuntu ashobora kuba mu itorero ariko Imana ikeneye n'umuntu ku giti cye. Niyo mpamvu gutsindishirizwa k'umuntu ntabwo biterwa na gurupa bamwe, ahubwo Imana iyo muntu ku giti cye. Yakobo igice cya 5:20 haranditswe, mumenye yuko uyobora umunyabyaha akamukura mu nzira yayobeyemo azakiza ubugingo urupfu kandi azatwikira ibyaha byinshi. Twese rero tugomba guhaguruka tukaburira abanyabyaha bakava mu nzira bayobeyemo, tugakiza ubugingo bw'abantu kubera Mwuka Wera twakiriye. Iki nicyo gikorwa mu mibereho ishobora kwezwa buri munsi kubera ko icyo gihe tuba dufite imibereho ya Kristo bwite binyuze mu Mwuka Wera utubamo. Abaroma 5:2 haranditswe, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Uyu muntu wakiriye Kristo mu bugingo bwe kubwo kwizera. Iyo tuvuze ngo umuntu yakiriye Kristo mu bugingo bwe, bikorwa na Mwuka Wera. Mu yandi magambo, ntabwo umuntu yaba avuze ibitari ukuri igihe avuze ngo igihe umuntu yakiriye Mwuka Wera mu bugingo bwe. Uyu muntu itegeko ry'ubugingo bwo muri Kristo rimubatura ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Ntabwo uyu muntu aba akiryoherwa n'ibyaha. Uwakiriye Kristo mu bugingo bwe, uwakiriye Mwuka Wera agahindura imibereho ye, uwo muntu nubwo yagwa mu cyaha ntabwo cyaba ari icyaha cy'icyitumano nk'icyaha yateguye. Niyo mpamvu Yohana mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4, rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cya 2 ku murongo wa mbere kugera wa 3 haranditswe, bana banjye bato mbandikira ibyo kugira ngo mudakore icyaha. Kora ntihagire umuntu ukora icyaha. Dufite umurengezi kuri Data wa twese ari we Yesu Kristo ukiranuka. Uwo ni we mpongano y'ibyaha byacu, nyamara si ibyaha byacu gusa, n'ibyo bari mu isi bose. Uyu muntu koko ashobora kugwa mu cyaha, ariko kugwa mu cyaha cye kuba uwo muntu akoze icyaha ntabwo bimutandukanyije n'Imana burundu, kuko igihe cyose yimenyeho icyaha ntabwo arwana n'umutima aburana, ahubwo yemera kumva ijwi ry'Imana akiha. Zaburi ya 37:23-24. Zaburi ya 37:23-24 haranditswe, intambwe z'umuntu zikomejwe n'Uwiteka akishimira inzira ye, nawe yagwa ntazarambarara kuko Uwiteka amuramije ukuboko kwe. Uyu muntu ntabwo arambarara kubera yuko iyo amenyeshejwe icyaha cye, uko niko byagendekeye Dawidi igihe Natani yazaga kumubwira icyaha cye akamwereka ko icyaha yakoze cyarakaje Imana. Dawidi ntabwo yigeze atera imigera arwana, ahubwo yahise yemera ibyaha, yemera yuko dufite udutsindishiriza kandi yaratsindishije. Ayo magambo kandi tuzakomeza turebe no muri Mika 7:8 na Zaburi 119:133 na Zaburi 119:132. Abaroma 5:11-19 roho haranditswe, ariko niba umwuka w'iyazuye Yesu aba muri mwe, iyazuye Kristo Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa kubwo umwuka wayo uba muri mwe. Nuko rero bene Data, turi mu mwenda ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyawo, kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa, ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana, kuko mutahawe umwuka w'ububata basubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana udutakisha uti aba Data. Umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana, kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa, ndetse turi abaragwa b'Imana, turi abaraganwa na Kristo niba tubabarana na we ngo duhabwe ubwiza na we. Pawulo yakomeje, mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugiranwa n'ubwiza tuzahishura, kuko ndetse n'ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko guhishurwa kw'abana b'Imana. Imibabaro rero dufite muri iki gihe, umuntu wese wakiriye Kristo mu bugingo bwe kubw'umwuka wera twahawe,
nubwo haza imibabaro ikomeye muri iki gihe agomba kutayigereranya n'ubwiza tuzahishura. Mbese wifuza guhabwa mwuka w'Imana? Isezerano ry'Imana ni iri ngo Yohana 16:24, kugeza none ntacyo mwasabye mu izina ryanjye, musabe muzahabwa ngo umunezero wanyu ube wuzuye. Mu gitabo Umurimo w'ivugabutumwa page 181 haranditswe, Kristo yasezeranye ko umwuka wera azatura mu mutima w'umuntu urwana kugira ngo ahabwe kunesha ibyaha, kugira ngo yerekane ko imbaraga z'Imana zishoboye guha umuntu imbaraga irenze ya kimuntu kandi akemerera umuswa kumenya ubwiru bw'ubwami bw'Imana. Mwuka wera niwe ufata umuntu w'umuswa nk'ukomeza ubu akamuhinduramo igikoresho, icya gikoresho akagishyiramo ubwiru bw'ubwami bw'Imana kugira ngo aburire abatuye isi. Ni iyihe nyungu tuzabona kubwo kwicisha bugufi k'umwana w'ikinege w'Imana kubwo ibishuko yahanganye nabyo bikomotse ku mwanzi, urupfu umukiranutsi yapfuye kubw'abakiranirwa, niba umwuka wera tutaramuhawe nk'umuntu wo gukomeza kwagura agahindura buri wese wera mu buryo bwagutse bw'umurimo w'umucunguzi w'abari mu isi? Igihe cyose rero tudafite mwuka wera, ntabwo dushobora kubona umurimo Kristo yadukoreye ngo twumve ari cyo tumariye. Umwuka wera niwe washoboje abigishwa gushyira umwami Yesu hejuru, niwe wayoboye ikaramu y'abanyamateka yera kugira ngo amagambo n'imirimo bya Kristo bimenywe n'abo mu isi. Muri iki gihe turimo, umwuka ari ku murimo ubudahwema, ashaka gukururira ubwenge bw'abantu ku gitambo gikomeye cyatangiye ku musaraba i Karuvari. Yifuza guhishurira umuntu urukundo rw'Imana no kuzuriza imitima kwemezwa amasezerano y'ibyanditswe. Umwuka niwe urabagiranisha mu mitima icuza umwijima nk'imirase ya zuba ryo gukiranuka. Mwuka wera niwe utuzanamo umwete wo kugirana isano n'ukuri kw'iteka ryose. Ashyira imbere y'abantu umugambi ukomeye wo gukiranuka no kutwemeza ibyaha, akavutsa mu mutima imigambi ikomeye yo kwizera Yesu, umukiza rukumbi. Mwuka wera ahindura imibereho, agahindukiriza gukunda ibyo mu isi bishira ndetse tugahanga amaso ku murage w'iteka ryose. Umwuka wera aravugurura, akeza kandi agatunganya abantu, akabagira abagize umuryango w'umwami w'ijuru. Iyo umuntu yamaze kuvamo inarijye mu gihe ikigirwamana cyose cyamaze kwirukanwa mu mutima, aho hasigaye habereye aho kuzurwamo no gusukwa k'umwuka wera wa Kristo. Umutima nk'ubu uba wejejwe kubwo kwizera kandi kubw'umwuka. Ntabwo umuntu nk'uwo nguwo yiyiringira ubwe, ahubwo Kristo niwe umubera byose. Uyu muntu wakiriye mwuka wera yakirana ukuri kwicisha bugufi kwahishuriwe ubudahwema kandi agahesha Imana icyubahiro avuga ati, ariko Imana yabiduhishurishije umwuka wayo. Ariko twebwe ntitwahawe ku mwuka w'iyi si, ahubwo twahawe uwo mwuka uva ku Mana Imana yaduhereye ubuntu. Ubutumwa tugomba kwamamaza rero ntitugomba kubwamamaza mu mwuka wo gutinya. Haleluya. Ivugabutumwa page 182. Ubutumwa tugomba kwamamaza ntitugomba kubwamamaza mu mwuka wo gutinya. Ababuhagarariye ntibakwiriye gushaka kubuhisha ngo bahishe inkomoko yabwo n'umugambi wabo. Tuziritswe ku Mana n'indahiro ikomeye kandi twahawe umurimo wo kuba intumwa za Kristo. Tugomba gukwirakwiza ubwiru bw'ubwami bw'ubuntu bwe, bityo turi mu itegeko ryo kuvuga dukiranutse inama y'Imana mu butungane bwayo. Ntidukwiriye gushakashaka uko twaca intege ukuri kwihariye kwadutandukanije n'ab'isi kandi kwatugeza aho turi, kuko kuremerejwe n'ingaruka z'iteka ryose. Imana yaduhaye umucyo ku bihe by'iki gihe turimo, kandi binyuze mu ikaramu n'ijambo dukwiriye kumenyekanisha ukuri mu b'isi. Ariko ubugingo bwa Kristo mu mitima yacu, amahame akora y'urukundo atanzwe n'umwuka wera, uwo mucyo ni wo wonyine ushobora guhindura amagambo yera imbuto nyinshi. Urukundo rwa Kristo ruha imbaraga buri butumwa butangwa n'iminwa ya kiremwa muntu buvuye ku Mana. Buri munsi wose rero ushira, tugomba gutekereza ku iherezo ry'igihe cy'imbabazi, bitari uko byari biri imbere, ahubwo dusenge kugira ngo umwuka wera tubemo burundu, kandi imbaraga y'Imana yeza igomba gutwikira abagaragu b'Imana. Bityo abo bitanga bazabona ko bari kumwe na Yesu Kristo kandi ko bamwigiyeho. Ndasaba Imana muri iki gitondo kugira ngo dusobanukirwe no gukorana na Mwuka Wera. Nuko rero nimusabe Mwuka Wera
nk'uko ijambo ry'Imana ryabisezeranye tuzasubizwa ngo nimwakire Mwuka Wera. Imana idufashe muri iki gitondo kugira ngo Mwuka w'Imana akore mu bugingo bwacu, maze uko dutera intambwe uko bukeye n'uko bwije atugeze ku rugero rushyitse, urugero rw'igihagararo cya Kristo, maze duhagararire Kristo muri iyi si yuzuye umwijima. Ku iherezo ry'uru rugendo tuzahagarare tudatsinzwe mu 144, tuvuga gukomera kw'Imana, tuvuga imirimo itangaza Imana yakoreye mu bugingo bwacu, kandi ubu butumwa bwe gupfukiranwa mu mibereho yacu tubushyira abatuye isi yose, kugira ngo abantu bitegure kugaruka kwa Yesu, kwitegure vuba bidatinze mu izina rya Yesu. Dusenga Imana. Data wa twese uri mu ijuru, soko y'ibyiza, izina ryawe rihimbazwe. Urakoze muri iki gitondo kongeye kudusobanurira iby'umwuka wawe, kandi waramudusezeranye, uravuga ngo nimwakire Mwuka Wera. None turamwakiriye nk'uko wabisezeranye. Reka imibereho yacu ihindurwe cyane gusa na Kristo wanesheje, maze vuba bidatinze uzatwimurire mu bwami bw'Imana. Tuzahagararane na Kristo ku musozi wa Siyoni tutanduye mu izina rya Yesu.